여러분 안녕하십니까? Hello, everyone. Mwiriwe, mu gihe tuganira ku butumwa bwiza bwa Yohana buri uko tugize iki giterane ndabishimira Imana cyane. Uyu munsi turasoma amagambo ari muri Yohana igice cya 10. Mu gihe tuganira kuri buri gice cyose cyo mu gitabo cya Yohana, turabasha kumvamo umutima w'Imana. Mu gihe uwo mutima uhuye n'uwacu, turabasha kumva urukundo tudashobora kubonera ahandi hose muri iyi si. Reka dusome ijambo ryo muri Yohana igice cya 10 umurongo wa mbere. Namwageze reka dusome duhere ku murongo wa mbere. Nukuri ndababwira yuko winjira mu rugo rw'intama atanyuze mu irembo, ahubwo akurira ahandi, uwo aba ari umujura n'umunyazi. Ari kunyura mu irembo niwe mwungeri w'intama. Umurinzi w'irembo aramwugururira, kandi intama zumva ijwi rye, ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Iyo amaze kwahuriza zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Undi ntizamukurikira, ahubwo zamuhunga kuko zitazi amajwi y'abandi. Yesu abacira umugani ariko ntibamenye ibyo yababwiye. Nuko Yesu arongera arababwira ati, nukuri ndababwira yuko ari irembo ry'intama. Abambanjirije bose barabajura n'abanyazi, ariko intama ntizabumvise. Ni irembo, umuntu niyinjira muri ryo azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Umujura ntazanwa n'ikindi kiretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko jyeho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Nijye mwungeri mwiza, umwungeri mwiza apfira intama ze. Ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite, kandi intama atarize, iyo abonye isega rije asiga intama agahunga, isega rikazifata rikazitatanya. Kuko ari uw'ibihembo arahunga ntite ku ntama. Nijye mwungeri mwiza, kandi menya izanjye zikamenya. Nkuko data amenya, nanjye nkamumenya, kandi mfira intama zanjye. Nasomye Yohana igice cya 10 inshuro nyinshi. Kuri inshuro ndashaka kwibwirizaho kubera ko mu gihe nabisomyeho nabitekerejeho. Ndabasha kubona uburyo umutima w'Umwami Yesu wagaragajwe mu gice cya 10, ibyo ndabishimira Imana cyane. Mumbabare kwivuga ariko mu banyamuryango bacu bose ntabwo bameze kimwe. Hariho abanyamuryango bamwe usanga ari ab'igiciro cyane bafite kwizera muri bo. Ku rundi ruhande hari abandi bagira kwizera gukeya cyangwa se kukaba ari nta nako. Ariko Yesu yaturebye, ese uyu Pastor Oxupaka yagaragara ate mu maso ye? Nta byiza yakoze, yarabeshye kenshi, yaribye kenshi, ni umuntu uteye agahinda cyane. Ariko Yesu yamfiriye ku musaraba. Ubwo nasomaga Yohana igice cya 10 uyu munsi, hari amagambo tubona muri Yohana igice cya 10. Aravuga ngo iki? Mu murongo wa 9 haravuga ngo, ni irembo, umuntu niyinjira muri rye azakizwa, azinjira asohoke kandi azabona urwuri. Bibiliya iravuga ko Yesu ari irembo, dushobora kumwinjiramo tukanamusohokamo kandi tukanabona urwuri. Aranditswe ko ari we irembo ndetse akaba ari nawe umwungeri w'intama. Rero ni irembo kandi namuciyemo. Rero ibi naje kubitekerezaho. Hariho uyu mugore afashwe asambana. Yafatiwe mu cyoro arimo gusambana, nuko ashorerwa n'abafarisayo n'abanditsi. Mu mategeko Mose yategetse ko umugore nk'uwo agomba kwicishwa amabuye. Ariko se Yesu yamuhaye urukundo rwinshi kandi rususurutse bingana iki? Iyo bitaza kuba ari Yesu, ese uyu munsi nari kuba ndi kubaho ubuzima buhe? Umuntu wanduye mubi cyane nkanjye, umunyacyaha. Nta muntu nkanjye muri iyi si wabeshye, umuntu mubi cyane nkanjye. Ariko Yesu yarankunze. Ibyo naje kubitekerezaho. Yambambiwe ku musaraba, arapfa nuko yeza ibyaha byanjye. Twinjira tunyuze mu irembo. Mu gihe tunyura muri Yesu tukanagendana nawe, uyu mugore afashwe asambana agomba kwicishwa amabuye gusa, ariko amaze guhura na Yesu yagize amahoro ndetse n'ibyishimo mu mutima we. Yari kwibwira ati, uyu munsi nari guhura n'urupfu, ari amabuye ari kumenagura umutwe, akamenagura urutirigongo, agahindanya isura yanjye. Nari kuba ndambaraye munsi y'ikirundo cy'amabuye uyu munsi. Nta cyiza na kimwe nakoze, ibyo nakoze ni ibicumuro gusa. Ariko se kuki Yesu yankunze? Ibyo nshobora kubyumva mu gihe ndi kunyura muri Yesu. Ubwo nari mu gisirikare natakaje umwambaro wanjye wa gants. Mu gisirikare habamo abajura benshi. Ubika ibintu mu kabati kawe ariko wabyuka mu gitondo ugasanga byagiye. Umutima wanjye wari wuzuyemo ubwoba bwinshi. Kubera ko muri ibyo bihe mu gisirikare wakwitwaga cyane, bajyaga bafata inkoni bakagukubita cyane. Natinyaga rero gukubitwa. Naravuze nijoro ndibuze kugira nk'ugiye ku bwiherero nanjye n'ibizindi. Mu gisirikare nta mahitamo yandi uba ufite. Ibyo nibyo bitekerezo nifite umunsi wose. Napanze kwiba rero umuguru wa gants mu ijoro, ariko Umwami yampaye undi mutima mushya muri rye. Ati, mu gihe wibye gants ushobora kudafatwa, ariko uramutse ufashwe urimo kuziba
ese koko uzigera ubasha kongera kubwiriza ubutumwa bwiza mu kigo cya gisirikare? ndamutse ndamutse mfashwe abantu bajya baninyega bavuga bati dore n'uwa mubwirizabutumwa yafashwe yiba n'umujura, sinakongera kubwiriza ubutumwa bwiza nanone. None ntabwirije ubutumwa bwiza mu kigo cya gisirikare, ikindi nazakora ni iki? Ndagomba kumara ibyumweru 16 mu gice cy'amahugurwa y'abasirikare. Aho ngaho nubwo warya ukomeza gusonza, naho waryama ugakomeza gusinzira ukagira ibitotsi. Uko niko amahugurwa yawe yarakomeye cyane. Ariko nari mu kigo cya gisirikare cy'amahugurwa nari nishimye cyane. Nari ndi mu gice gishinzwe itumanaho ry'ibyombo ryitwa RC. Ikigo cyacu cyabaga deja no kiza kwimurikira Wanjo. Ninjye wari promosiyo ya mbere yimukiyeyo. Nari wo mu cyiciro cya 311. Abo mu cyiciro cya 310 bari muri Dejan. Icyo gihe rero abazaga muri iki kigo bose babaga ari bashyashya. Buri kimwe cyose hazaga abasirikare bashyashya mu kigo cyacu. Ikigo cyacu cyitwaga icy'aba Tigers. Kora ku kigera abasirikare benshi bajyaga batoroka icyo kigo, babwirwaga kujya bagenda mu matsinda y'abantu batatu. Ati nubwo wajya ku musarani uba ugomba kugenda muri itsinda ry'abantu batatu. Nta nubwo mwajyaga ku musarani mu gihe cy'ijoro. Mu gihe mu gitondo saa 3 uruhago rw'abantu rwabaga rwenda guturika, abantu baga batonze umurongo bashaka kujya mu musarani. Kora musukoresheje umusarani imbere ya fande wawe, ntabwo agombaga gukoresha amenyo. Mu gihe mwaraga itabi imbere ya fande wawe, ntabwo agomba kugenza amaguru. Uramutse uri imbere ya fande wawe, ntabwo agombaga kuryama ku buriri bwawe. Habaga ari imvugo zimeze zityo. Rero buri wa gatandatu najyaga nkusanya abasirikare bashyashya bose, nkababaza ntese ijoro rishize mwaryamye neza? Bati yego databuja. Nkababwira nimutuze. Nuko nkabasobanurira iby'ubuzima bwaho mu kigo cya gisirikare buhoro buhoro. Imvura yagwa itagwa, isaha ya fande yagombaga kuvuga. Rero nababwiye n'igihe kizagera muzarekurwa. Rero ntimukagira ubwoba. Ubwo nababazaga nimuza muri uko bajya gusenga mu rusengero, hafi 90% bazamuraga urutoki. Njye nari nimero 28, Kim Jong-son yari nimero 29, Jong-sung yari nimero 30. Njye nari mu gisata gishinzwe itumanaho, mugenzi wanjye wundi yari mu gisata gishinzwe gukoresha mashini. Byari ibintu bikomeye cyane. Abantu nka 30 cyangwa se 40 bajyaga bakorana mu masengesho aho muri icyo gice. Habaga ari koloneli agomba kubwiriza, ariko mu gice cyacu ho yabaga umusirikare uciriritse wa private no agomba kubwiriza. Nyuma y'iteraniro rya mu gitondo najyaga mbabaza ngo ushaka ubujyanama bwihariye asigare, abantu nka 20 bagasigara. Song Sung-jong na Kim Chang-chang bajyaga bamfasha gukora ibyo ngibyo, nuko tukagabagabana abo bantu. Hari imirimo myinshi y'agakiza yakorekeye aho ngaho. Ku bandi basirikare byaga bibagoye cyane bajyaga batoroka icyo kigo, ariko ku bwanjye urwo rukundo rw'Imana rwari ruhebuje cyane. Rero ubwo natakazaga umwambaro wanjye, umuguru wanjye wagana agize ubwoba ko ndi bukubitwe, nuko mpanga kuza kwiba nanjye. Ariko umwami Imana hari umutima aje kuma muri njye, arambwira ati yego ushobora kudafatwa, ariko uramutse ufashwe, ese ubwo uzabasha kongera kubwiriza mu kigo cyanyu? Ndamutse maze imyaka 3 ntabwiriza, nabaho nabi cyane. Nubwo ubuzima bwo mu gisirikare bwaga bugoye, ariko ubwo nabwizaga ubutumwa bwiza nk'abantu bakira agakiza, byabaga ari ibihe by'umunezero. Niyo nza kubaho nkarushata ubuzima bwanjye bwose, bibyere kunshimisha. Kora ko Imana ari kumwe nanjye. Nasoje iyo kosi. Mu bantu 40 bari mu kigo cyacu, habaga hari 8 b'intiti cyane b'abanyabwenge muri icyo gice. Nubwo twaba tumaze kwiga ibyumweru 16, ntawe washoboraga kwiga n'ibyo bakora. Uwazaga muri 5 ba mbere yahabwaga amahirwe yo kujya mu kigo cyari cyose ashaka kujyamo, ariko njye amanota yanjye ntiyari meza. Hariho umugabo w'umuletana witwaga Pangu Ngini. Umunsi umwe nagiye mu ishuri, nuko numva itangazo bati ROC umunyeshuri nimero 28 ngwino mu cyumba mu biro. Nuko ndagenda ntera salute ndavuga ni nyakubahwa Private Ox Park ndakwitabye. Baravuga ngo Mr Park ngahicara. Ati se Private Park wakoraga iki mbere kuzana mu kigo cya gisirikare? Ntinari umupasiteri mu rusengero afande. Ati birumvikana ko wari umupasiteri. Yari yambonye nyoboye iteraniro umunsi wari wabanje aratangara. Yari umuyobozi ushinzwe iby'uburezi muri icyo gisata cyo muri icyo kigo. Yavuze ko ubuzima bw'umwuka bwari bwiza mbere ko aza mu gisirikare, ariko ubwazaga mu gisirikare atangiye kujya mu inzoga, mu itabi, nuko arangirika cyane, kandi ibyo byaramutengushye mu mutima we.
Hari ibihe rero ku cyumweru batajyaga babasha kuza, icyo gihe abandi bafande bakabasimbura. Nabonye rero aho uzana raporo y'amateraniro nuko barayisinya, ajya kureba uburyo bikorwa. Yabonye uburyo ndimo kuyobora iryo teraniro ry'abasirikare bashyashya, nuko tujya munsi y'umusozi dukomeza no kubwiriza. Uwo munsi byamubaje mu mutima we, ntiyashoboraga gusinzira. Icyo gihe umunsi bukeye bwaho ni njye banje gutumaho bwa mbere, nuko amubuhamya bwe arambwira ati private park, ese hari icyo nagukorera? Ntigo afande, dukeneye ishuri kubera ko hanze bakonje cyane, utwemerera ukaduha ishuri tukajya turikoresha amateraniro. Aravuga ati ese mushaka irihe shuri? Ni irihe shuri mukunda? Turamubwira ngo ishuri nimero 16 ndigiza kubera ko nta bikoresho birimo imbere. Ahita avuga ngo Serja Park ndetse na Serja Kim mumuhe urufunguzo rw'icyumba 16 kugira ngo ajye rukoresha igihe cyose ashakiye. Uko niko yamfashije. Twagombaga rero guhabwa amahugurwa mu gihe cy'amezi 4, ukwezi kumwe mbere yo gusoza ikosi nahuye na Song Sung Jong ndetse na Kim Chong Hwan, kubera ko twari mu ishuri rimwe kandi imibare yacu yarakurikiranaga. Narabwiye nti muze tujye kugira akanya k'amasengesho. Turavuga tuti byibura umwe muri twebwe agomba kuguma aha ngaha kugira ngo ajye akomeza uburezi bwo kwigisha abasirikare bashyashya. Ariko njyewe mu buhanga nari mfite, amanota yanjye ntiyanyemereraga kuguma aho ngaho. Igihe twasozaga rero bahise bampa ipeta rya private, twari udukoni 2. Narabyutse mu gitondo cya kare njya gutegereza ku biro bishinzwe uburezi, nuko mpageze muterera saluti. Ndamubwira nti uyu munsi ndasoza amahugurwa, ndagushimira cyane ko radufashije cyane. Narinje kugusezeraho mbere yuko ntaha, mbere ko ngenda. Ati private park buretse gato. Nuko ashyira hasi igikapu cye aricara, arambwira ati ikigo cyiza cyane kibereye abasirikare bashinzwe iby'itumanaho, icya mbere ni kiri Seoul, ikindi ni kiri Busan, ikindi cyerere Daegu. Yarimo gupanga rero kunyohereza muri Seoul, Busan cyangwa se Daegu. Ati rero natekereje yuko uramutse ugumye anga muri iki kigo uzamfasha cyane iby'ubuzima bw'umwuka, ni mpamvu nagupangiye kuguma anga muri iki kigo. Numvise nishimye cyane, ndamwanira rwose urakoze. Nahise nsohoka njya hanze, njya mu ishuri, njya gusenga Imana, ndikurira rwose nyishimira cyane. Bukeye bwaho naragiye njya mu biro bye. Afande wa mbere yari lieutenant, undi yari sous-lieutenant, undi yari sergent, hari ndetse n'abandi bakaporale. Abandi basirikare bakoreshaga amagambo asanzwe ariko yaranyubahaga cyane. Byatumaga n'abafande banjye batabasha kumvugisha mu buryo bworoshye, kubera ko ubusanzwe bakwita ngo igicucu. Ariko yaravuga ngo private park wese wakora ibi n'ibi. Ibyo nabishima Imana cyane. Umunsi rero napangaga kuziba umuguru wa ga, umutima wanjye Imana yarambwiye ngo ese ubwo uramutse ufashwe, ese uzabasha kongera kubwiriza ubutumwa bwiza nanone? Abantu bari kujya bavuga ati Oxpac n'umutekamutwe, dore yibye n'umuguru wa ga, sinari kubasha kubwiriza ubutumwa bwiza. Aho najyaga hose rero, igihe cyose nabashaga kubabwiriza, cyose nabashaga kuvuga ubutumwa, ibyo bintu byaranshimishaga cyane. Uwo munsi nasenze Imana, ndavugana Imana, ndagusabye umpe umuguru wa ga, ndakwinyiza umpe umuguru wa ga. Abandi bose bagira umuguru umwe wonyine gusa. Uwo munsi twe twagize amahugurwa yo kunaga amagrenade. Twari turimo guhabwa ikosi y'ukuntu ushobora kujugunya grenade, uramutse wirekuye gusa ishobora guturika. Uramutse ukuyeho agapfundikizo kayo kayirekura, yagombaga guhita iturika. Ariko mu gihe umaze kuyihambura ukavanamo n'urushinge rwayo, umaze kubara 1, 2, 3 kugeza ku 8, mu gihe uyijugunye yagomba guturika mu masegonda 3. Muri icyo gihe rero abantu bajyaga bagira igihunga cyinshi cyane, bakarekura bagafungura umupfundikizo wayo, ariko ntibahite bayijugunya, bakayigumana. Icyo gihe twageraga akaruhuko k'iminota nk'icumi. Nuko umusirikare umwe araza aramubwira ati Oxpac kuki utambaye ga zawe? Ndamubwira nti rwose njyewe mfite ibyago bikomeye cyane, ijoro rishize ubwo naryamaga umuntu yaje arazinyiba. Iyo nshuti irambwira ati wakagombye ko wabimbwiye. Ndamubaza ese ufite undi muguru wundi? Ati yego njyewe ngira imiguru 2. Ndamubaza ese undi wawibye hehe? Ati reka ntawe nibye. Ntese ni gute ufite imiguru 2? Ati mukuru wanjye ni kapitene wahariya mu kigo, kubera ko nafite ikibazo mu biganza byanjye, yampaye undi muguru wundi. Ariko se undi muguru wundi umariye iki? Ngaha inshuti yanjye yakiraho tware. Uwo muguru wa ga waraboshye mu budodo, ngira ngo waguraga nk'amadolari 2 cyangwa 3. Icyo nicyo gisubizo cyanjye cya mbere nari mbonye ngo mu kigo cya gisirikare. Aranditswe ngo ni irembo, tugomba kwinjira muri Yesu bitewe n'uko ari we rembo. Abantu baratambuka gusa Yesu bakamucaho. Buri gihe ntambutse kuri Yesu nkakora ku mubiri we, mbasha kubona uburyo akorera mu buzima bwanjye. Ku bandi bantu ubuzima bwo mu gisirikare bwari bubagoye cyane buruhije,
niyo nza kubwirwa kubaho nka kurutu igihe cyose cy'ubuzima bwanjye mu gisirikare, byari kunshimisha cyane kubwiriza n'ubutumwa bwiza mu gihe cy'amasengesho. Mu kigo cy'amahugurwa ya Cyategu bakoraga ikosi nuko ku cyumweru pasire umusirikare ntiyasaga mu materaniro, yavuga ko yabaga ahuze cyane. Abasirikare babaga bari aho ngaho nibo bagombaga kuza bakabwiriza. Iki gitwaga turi ku murongo tukaririmba indirimbo, twamara kuririmba bakavuga ngo ati pasire wacu munsi yagiye mu rusengero rw'abasivile, niwe agomba kubwiriza, ariko ubu twe ntabwo twiteguye, ntabwo twateguye icyigisho. Atese wari ugezeho umupasiteri muri mwebwe, iki gihe nitaga nirukira imbere kuri podium nk'isasu nkabwiriza ubutumwa bwiza nko mu gihe cy'isaha yose. Rero ntabwo ari abasirikare babaga bari ku ikosi bonyine gusa bitabiraga amateraniro. Rimwe na rimwe hari ubwo n'abakaporari bazaga ndetse n'abaletana bakaza, ikindi gihe n'abafandi bakuru bakaza. Byabaga ari byiza cyane kubona uburyo Yesu akora ndetse no kugendera muri Yesu. Ubwo nabonaga uburyo akora, mu gihe nasubizaga amaso inyuma nkareba ibyabayeho mu buzima bwanjye bwose, nashoboye kugendana na Yesu ubu ngubu. Nubwo nabaho mu butayu bwa Sahara nabasha kuhaba neza nkarokoka. Nubwo najya kuri pole y'amajyepfo naho nabasha kuhaba neza cyane. Mu gihe nari kugwa mu gisirikare rero, mbere na mbere nabanje gutaha mu rugo, kubera ko hari undi muntu wagiye mu itorero rya Jean Paul kujya kuvuga ubutumwa bwiza mu cyimbo cyanjye. Njye nasubiye iwacu ku ivuko. Iki gihe datarageje imyaka hafi 70. Muri iki gihe nari nkiri muto, yakoraga mu murima. We yaramenyereye gukora gusa ntiyarakeneye gukoresha imbaraga nyinshi cyane kubera ko yarabimenyereye. Ngiye guhinga ubutaka byaga bingoye cyane. Na nyuma yo gukora mu murima umunsi wose, ubwo nataga mu rugo nimugoroba numvaga naniwe cyane nkahita niryamira. Muri iki gihe najyaga nibwira nzajya mfasha data ku manywa, hanyuma nimugoroba njya kubwiriza ubutumwa bwiza, uko niko natekerezaga. Ariko sinashobora kujya kubwiriza ubutumwa bwiza kubera ko nabaga ndushye cyane naniwe, nahitaga niryamira. Icyo gihe napanze kujya Kimchon. Kubona inzu Kimchon ntabwo byari amadolari 10 cyangwa se 20 yonyine gusa. Ubuzima bwari bugoye cyane, ariko nabonye Uwiteka Imana inyobora muri buri kimwe cyose. Mu gihe ibyo mbitekerejeho nshimira Imana cyane. Nk'abantu mwe mu busanzwe ntacyo ndicyo. Mu cyumweru gitanze ajya ku mugabane wa Afurika guhura na bamwe mu bakuru b'ibihugu, tuzabona n'abandi bakozi ba leta benshi. Uko nako byagenze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu busanzwe ntacyo ndicyo, ariko abantu bumvise ibyigisho byanjye baratangara. Rimwe na rimwe batanga ubuhamya bwabo, iyo ndi kubasangiza ubuhamya bwanjye barabyubaha cyane. Yesu rero niwe rembo. Uramutse uciye muri iryo rembo ushobora kubona Yesu. Umugore afashwe asambana yafatiwe mu cyuho ari gusambana, yagombaga kwicishwa amabuye kugeza apfuye, ariko ubwo yagenderaga muri Yesu amabuye yose yashyizwe hasi. Ese ashobora kuba yaranezerewe ate? Byamukoze ku mutima bingana iki? Yashimiraga Imana bingana iki? Ubwo yinjiraga muri Yesu, ubwo yinjiraga mu Yesu, agatambuka muri Yesu, agahura n'umutima wa Yesu. Kubera ko Yesu yari kumwe nawe. Kuba nari mugufi ibyo ntibyabaye ikibazo na busa. Kuba nari mubi mu maso ibyo ntibyari ikibazo na busa. Kuba nari umuntu uteye agahinda ibyo ntibyari ikibazo na busa. Kuba nari umuntu uhindanye ibyo ntibyari ikibazo na busa. Mu gihe napfunyikwaga mu rukundo rwe, umuntu nkanjye nashoboye guhagarara hano kuri podium nkabwiriza ijambo ry'Imana. Rimwe na rimwe nirebye mba mbona ari ibintu bisekeje. Benedata bajya banyita ngo ndi pasiteri, nanjye njya nibaza ikibazo, se koko uri pasiteri? Ubundi nkasubiza icyo gisubizo nti koko ndi pasiteri. Ni nk'ibintu biba bisekeje kuri njye, ni ibintu biba bisekeje, ariko Imana yarantoranyije nubwo nabikoraho iki. Mu gihe rero dutambutse ku rugero ku irembo ryo Yesu, mu gihe mpfuye kuhagendera uko nishakiye kose, mu gihe ndi gutambuka kuri iryo rembo ryo Yesu, yogeje ibyaha byanjye byose, yaranyejeje, yaransindishirije, yaramfashije kugeza ubu, akorera mu buzima bwanjye, yampaye urukundo rwe. Ibyo iyo mbitekerejeho, uyu mugore afashwe asambana yatambutse muri Yesu. Ubwo yasohokaga muri Yesu, irari ryarazibiye mu mutima we, ubwoba bwo gutinya guterwa amabuye bwose bwarashize mu mutima we. Umutima wari wuzuyemo amashimwe menshi cyane afitiye Yesu mu mutima we. Umutima wari wuzuyemo amashimwe gusa. Ubwo ari mu nzira agenda ajya agahindukira akavuga ngo Yesu urakoze. Yakwigira imbere gato agahindukira akavuga ati Yesu urakoze. Mu gihe akomeza kugenda atakibona Yesu, yirebwira agati ataza ko ari Yesu. Ubu nakaba naracitse mu bice, umutwe wanjye ukaba waramenetse.
nakabaye ndi umuntu mubi cyane uyu munsi, nakabaye naramaze gupfa, ariko umwami Yesu dore wankijije. Ibi si byo uriya mugore afashwe asambana, ntaho ntandukaniye n'uriya mugore, ariko mu gihe natambukaga muri Yesu, ubwo buntu bwa Yesu ndetse n'urukundo rwe byari bihebuje cyane kuri njye. Kuri inshuro ubwo najyaga muri Amerika mu gitarane nakira ubuntu bw'Imana bwinshi, no mu cyumweru gitabwo nzajya ku mugabane wa Afurika, nzahura n'abaperezida bamwe, nzajya ku mugabane wa Afurika mu cyumweru gitaha. Ejo hashize hari umupasiteri waje arambwira ati, pasiteri ugomba kugura impano uzaha abakuru b'ibihugu bo muri Afurika. Nibyo koko sinigeze mbitekerezaho. Rero pasiteri ngiye gutegurira za ginseng zitukura, ese zirahenda? Tereka ntabwo zihenda. Ngiye kuzabona n'abaperezida 4. Iyo ntekereje ku rukundo rw'Imana, shimira Imana cyane. Kandi rero Yesu uwo nguwo ahora ameze kimwe uko yahoze ejo, uyu munsi ndetse no mu gihe kizaza. No mu gihe kizaza ntabwo azahinduka, ahubwo azakomeza kunkunda. Ibyo rero ndabishimira Imana cyane. Nashimiye Uwiteka Imana. Rimwe na rimwe hari ubwo njya ndakara, rimwe na rimwe hari ubwo mba numva naniwe. Uko niko meze. Ariko mu gihe natambukaga muri Yesu, igihe cyose mukozeho, igihe cyose nahuzwaga nawe, nashoboraga kwakira ubuntu bwinshi cyane buturutse kuri we. Umunyacyaha nkanjye kwakira imbabazi z'ibyaha, akaba umukiranutsi imbere yawe, iki ni ikintu ntashobora gutekereza mbere. Ibyaha byanjye byose byarogejwe byera nk'urubura, nta na kimwe cyasigaye, byose byarogejwe. Umwami Yesu yarambwiye ngo ndi umukiranutsi, yavuze ko azahorana nanjye kugeza ku mperuka y'isi. Ibyo iyo mbitekerejeho, mu by'ukuri nta kintu na kimwe ngira, ariko iyo mbasha kugendana na Yesu ndishima cyane. Nahuye na Yesu nuko nakira imbabazi z'ibyaha mu 1962. Mu mwaka utaha wa 2022 nza ndimo kwizihiza isabukuru yanjye y'imyaka 60 nakira agakiza. Hari imvugo ivuga ko imyaka 10 ihindura imisozi ndetse n'imigezi, ariko kuva icyo gihe isi yarahindutse cyane. Ariko Yesu we uko yahoze imyaka 2000 yashize n'uyu munsi nigeze ahinduka. Uwo nguwo niwe ushinzwe iby'ubuzima bwanjye bwose. Hari abantu bamwe bagiye bampimbira ibirego, bakanahimba impapuro zo kundega. Sinabibabwira byose, ariko bagiye bahimba ibipapuro bakabiha umucamanza bamubwira ko nibye amafaranga. Igihe kimwe hari byahimbwe na kampani yitwa Una. Sinzi icyo nari gukora. Nashatse kubwiriza ubutumwa bwiza gusa. Nahamagaye Pastor Imichal ndetse na Kim Jeong. Ndabwira nti mugomba gutegura izo nzandiko, njye ndashaka gukomeza kwibwiriza ubutumwa bwiza. Nabwirizaga ubutumwa bwiza iminota 30 kurenza ibihe bisanzwe. Nabwirizaga ubutumwa bwiza buri wa mbere, hanyuma ku wa mbere nkajya hanze mu mahanga. Icyo gihe rero baje kuri raporo bavuga ko nshaka ko natanze ruswa nkayiha umucamanza. Ku wa mbere nanjye nagomba kujya mu rukiko. Icyo gihe bahamagaye rero umunyamakuru, nuko undi muntu aza mu kimbo cye aramubaza, ese usanzwe uza mu rubanza? Ati oya. Baravuga bati wakabaye bizi kubera ko imanza zikomeye cyane zigomba gucibwa ku wa mbere, kubera ko urubanza rwanjye rwari urubanza rukomeye cyane rwashyizwe ku wa mbere. Hari abantu babikabirije cyane, na bene data batekereje ko nibye amafaranga, n'abandi bapasiteri batekereje ko nibye amafaranga. Ni ibintu byambabaje cyane, ariko Uwiteka Imana yarabitunganyije byose. Ariko abashinjacyaha baje guhimba inzandiko z'ibinyoma, nuko batabwa muri yombi baregura. Umushinjacyaha umwe yankatiye ngo ni imyaka 9, yasabiye imyaka gufunga imyaka 9, ariko aza gutahurwa ko yakoze amanyanga arirukanwa mu kazi. Abenshi muri bo barirukanwa mu kazi. Kim Jeong, Imichal ndetse na Ion Mok, abapasiteri bakoze akazi gahambaye cyane. Bose bajyaga bandika irimo kubera mu rukiko. Bandikaga mu rukiko, ariko bajya hamwe bagasangana ibintu bitandukanye. Ibi byose baza gutahura amayire yararimo. Imana irimo kudufasha muri byose. Abantu benshi bageragezaga kungirira nabi, ariko nashimiye Imana cyane kuko nari mu maboko y'Uwiteka Imana. Amaboko yarari kumwe nanjye kandi yarandinze, yarankoresheje mu kubwiriza ubutumwa bwiza. Mu myaka 6 yashize Imana yansukiye ubuntu bwinshi cyane, ngo ni irembo. Umuntu wese winjira akanasohoka binyuze muri njye azakizwa kandi azabona urwuri. Igihe cyose uhuye na Yesu rero, nubwo wowe ufite ingorane, mu gihe uhagaze imbere y'Uwiteka Imana, nta gihe na kimwe Yesu yigeze nyanga. Ubwo nari muri Kimchon, twagiye gukodesha inzu yabaga muri Kave. Twakodesheje inzu nziza cyane, dutanga amafaranga 200,000. Twatanze amadolari 200 ya kosiyo, nuko nyirayo arahunga ajya kuyakinisha urusimbi
arahomba nuko aratoroka. Umunsi umwe manager bank yaraje arambwira ati ese waba uzi ibyabaye kuri iyi nzu? Ntekada ntabyo nzi. Ati iyi nzu yamaze kwegukanwa na banki, ubu rero ugomba kwimuka. Icyo gihe nta madolari 10 nari mfite. Rimwe na rimwe manager bank yajyaga aza kunsura ariko singira icyo navuga. Igitondo kimwe nari ndi kwerekera Dego mu giterane nuko aza kunsura. Ndambwira nti rwose manager mbabarire simfite byinshi byo kukubwira, ariko ndi mu nzira nerekera ahantu. Ati sawa ntacyo genda, nuko ndagenda. Ngura itike yanjye ya bisi, nuko ngiye muri bisi naho gura itike ya bisi araza turajyana. Ubwo twari mu nzira twerekera Dego twaraganiriye. Yavuze ko ari guca mu bihe bikomeye kubera njyewe. Mu gihe navunaga no mu manager, hari umutima Imana yampaye muri jye. Ese wowe wamubwiye ko wizera Yesu? Mu by'ukuri ntisinari nabimubwiye. Kubera ko imiterere yanjye ari mibi, ubundi nakagombye gutsimbarara, ariko nk'umuntu wizera Yesu sinagombye gutsimbarara. Naribaje nese ndi ugomba kwita kuri iki kibazo? Niwe ugomba kwita kuri iki kibazo? None wamubwiye ibyanjye? Numvaga Yesu arimo kumbaza atyo. Naramubwira rero manager kuko ndashaka kuva muri iriya nzu, ariko namaze guha raporo databuja, ariko n'ubu databuja ntarampa igisubizo, n'undi acyategereje. Ati se Mr. Park ufite shobuja? Ntiyego ndamufite. Ati se shobuja ninde? Nti ni Yesu. Ese niko bimeze? Ati sawa reka nsohokere hano. Nuko arahagarara, nuko asubira Kimchon. Ubwo ari mu nzira yerekera Kimchon, irambwira ati Mr. Park nkuko wabisengeye niringiye ko iki kibazo bagikemura. Ati rwose sinifuza guhatira kubikora, ugomba kubikora. Nuko mbere numvise umuntu utizera Yesu ansaba gusenga cyane. Icyo gihe twasengeraga inzu cyane. Umunsi umwe nagize umutima umbwira ngo haguruka ujye gushaka inzu. Ubwo najyaga hanze nabonye inzu ifite etaje 2 ndende. Nyirayo yashakaga amadolari 200 gutanga nk'ingwate. Icyo gihe nta dolari na rimwe nari mfite mu mufuka wanjye. Nuko amezi abiri arashira. Ikintu nakomeza gusenga no kwiteka Imana ama igitekerezo mu mutima wanjye. Igitekerezo kimbaza ngo se ya nzu wabonye imeze ite? Ndavuga ngo ya nzu yari nziza cyane, ariko inzu ishobora ko ungu yaramaze gufatwa. Kubera ko muri icyo gihe mu mujyi wa Kimchon habaga ari amasomo menshi ya academy, ariko ubwo najyaga nasanze ya nzu ikiri ku isoko. None ndibaza nese mwami urashaka kumpa inzu koko? Nuko ndasenga, nuko njyayo. Hari abana mu rugo, nuko ndasohoka ndataha. Ku mugoroba nza gusubirayo mpura na nyirayo. Umutima ukomeje kunzamo yuko Imana ishaka kumpa iyo nzu. Nuko mbwira nyiri inzu nti mu by'ukuri ngenda umugaragu w'Imana, naje kubwiriza ubutumwa bwiza muri uyu mujyi, ariko umwe mu baturage w'uyu mujyi yarampemukiye. Rero ndashaka kuba muri iyi nzu nubwo ifite agaciro k'amadolari 200. Nabaga mu nzu nakodeshaga, naratanzeho amadolari 200, ariko nyiri inzu yaje kuyahungana aragenda aracika. Ariko kuri ubu ngo banyirukanye muri iyo nzu, manager bank yayinkuyemo. None nakomeje gusenga Imana, none Imana mpaye igitekerezo cy'uko iri bumpe inzu, ariko nta mafaranga mfite. Rero ndashaka kugira ngo umpe iyi nzu. Rero Imana mpaye kwizera ko iri bumpe iyo nzu. Nyirayo yaje kubitekerezaho cyane ahumirije. Ntekereza ko yahumirije nk'iminota 5, ashaka arimo kubitekerezaho. Nuko ndategereza. Amaherezo abumbura amaso ye. Ijambo rya mbere yavuze yaragize ati nanjye ndi umukuru mu itorero rya Chichang, umujyi wa Chichang. Imana mpaye inzu nziza cyane hafi n'umuhanda nyamukuru, ariko si nkaho umugaragu w'Imana ushaka kuyikoresha ko kurumva narenzaho iki. Rwose yifata uyikoreshe, nibwo ikore nkaho ndi kurota. Umukobwa wa nyiri inzu ashobora kuba ari wenda mu mwaka wa 2 w'amashuri yisumbuye. Icyo gihe ubwo nahuraga nawe yari afite imyaka nka 17. Icyo gihe arimo gucuranga indirimbo zo muri piano. Numvise ko ari nkaho ndi mu ijuru. Iki gihe tuganiraho akanya gato. Narahagurutse ubwo nanjye gutaha. Nuko nyiri inzu ambaza ikibazo kimwe. Ati ese nuza gukoresha inzu koko uzaza imbokoboko? Ibyo byo gutuma ati mu by'ukuri bizatuma twumva ko ari ibintu bidasanzwe. Arambaza ati ese urumva uzabasha kumbonera ngahe? Ati byo uranzabona amadolari 80. Ati amadolari 80 ahango yarahagije ntacyo bitwaye. Ubwo nari mu nzira ndi gutana ribazaga ntese amadolari 80 nzayabona he? Nyine ko amadolari 80 mu cyumweru kimwe. Ariko muri icyo cyumweru koko Imana yampaye amadolari 80. Muri icyo gihe amafaranga menshi. Uwo munsi twagomba kwimukira muri iyo nzu, ariko ntabwo twimuye ibikoresho byacu. Nagiye hanze kubwiriza ubutumwa bwiza mfite Bibiliya mu ntoki zanjye. Nahuye n'umuryango umwe nuko nkubwiriza ubutumwa bwiza. Maze kubwiriza ubutumwa bwiza hari nka saa 11. Icyo gihe nagomba gutaha ariko imvura irimo kugwa. Umudamu muri iyo nzu arambwira ati pastor rwose wihangane nta mutaka dufite, agomba gutegereza hari imvura igahita. Narambwira rwose ntacyo bitwaye kubera ko Yesu nashaka ko yaragendaga mu mvura ko we nta nzu yagiraga.
uwo munsi nafashe Bibiliya nyishyira imbere mu myenda nyitebezamo, imvura irimo kugwa ariko nemeza kugenda hanze nyagirwa. Nagiye hanze ndi kunyagirwa ndi gusenga, ngenda nibwira ni Mwami, ubwo uri muri iyi si nta nzu wagiraga, nyuma kubwiriza umunsi wose wazamukaga umusozi wa Elayono, ariko se nko ku munsi w'imvura nk'uyu nguyu imvura wayugamiraga he? Ese imvura wayugamiraga mu nzu yande? Uko niko wabayeho ubwo wari uri muri iyi si? Ariko se njye ndinde watumye uba inzu nk'iyi nziza, ngo ni ngerembo umuntu wese winjira muri jye? Mu gihe nagendaga muri Yesu nashoboye kubona Yesu ankorera, nashoboye kumva Yesu amfasha. Bigitangira byari bingoye cyane kubwiriza ubutumwa bwiza, byari bikomeye kubera ko nari umukene, ariko ntabwo nirenganya. Iyo nza kuba mfite amafaranga menshi muri icyo gihe, iyo nza kubasha kwigurira inzu nziza, sinashobora kuba nagira imodoka nziza nk'uyu munsi. Ntabwo twari kubasha kubona Imana nk'iyo ngiyo. Igihe cyose najyaga mu giterane nk'umubwiriza sinabaga mfite amafaranga y'itike. Hari ibihe byinshi nk'ibyo ngibyo, ariko buri gihe cyose nabonaga uburyo Imana yamfashaga ikampa amafaranga. Haranditswe ngo ni ngerembo umuntu wese winjira kandi agasohoka muri jye azabona urwuri, kandi bazakizwa, bazabona urwuri rwabo. Mu gihe rero tugendera muri Yesu, ibyaha byacu byogejwe ku maraso yo ku musaraba, aho ngaho niho tubona urwuri rwacu, kandi ibintu byose byo mu buzima bwacu bikorwa binyuze muri Yesu. Ubu ngubu maze gukura, ndashaje. Iyo mbyutse mu gitondo nkasokoza umusatsi wanjye wamaze kuba imvi, kandi imisatsi yanjye irushaho kuba mitoya. Sinzi impamvu, hari wenda nuko nta ntungamubiri mfite. Imwe mu misatsi igenda ipfuka, mbasha kubona ko ndushaho kugenda nsaza. Bigitangira nari nzi ko nzabaho imyaka nka 60, uko niko nari napanze ubuzima bwanjye. Sinigeze mpanga kuzabaho igihe kinini cyane. Igihe nabagaho nagiye shyira ku ruhande ibintu by'ubuzima bireba ubuzima bwanjye. Nari nzi ko nzapfa ku myaka 60, ariko umwaka warageze sinapfa. Umwaka utanze wangejeje imyaka 80. Ikigero cyo kubaho kirimo kugenda kiyongera. Shobora kuba hari nzageza imyaka 100. Ntabwo mbyiteze, ariko igihe cyose Umwami yampamagara birumvikana ko nagenda. Ariko mu gihe mbaho mbona Yesu mu buzima bwanjye, mu gihe ninjira ndetse nkanasohoka, haranditse ngo uzakizwa, uzabona urwuri. Umwami ntigeze ntererana. Ubwo nashirirwaga n'ibyo kurya, ubwo nta nzu nabaga mfite, ubwo nta nkweto nabaga mfite, n'icyo gihe yabaga ari muzima. Yampaye ibintunga, yampaye n'umutima wo kuvuga kuri Yesu. Kandi niba nkeneye kuvuga kuri Yesu, n'ijoro ryose ngo ryaba rihagije mu kuvuga urukundo rwe. Sinabasha kurondora urukundo rwe rwose. Nashatse guhura na Yesu ubu ngubu nkanavugana nawe. Ndashaka kubasangiza umutima we kenshi gashoboka. Umwami yakomeje kunkorera mu buryo budahinduka, ariko njye siko nari meze. Rimwe na rimwe nabaga nciye bugufi. Igihe kimwe nabaga mfite umutima uciye bugufi imbere ya Yesu, ikindi gihe nabaga mfite ubwibone nabwo. Rimwe na rimwe nabaga ndakara, rimwe na rimwe nabaga ndi umunyamubiri. Nari umuntu nk'uwo nguwo uteye agahinda. Mu gihe neza banyise ngo ndi pasiteri, nibaza ikibazo ntise ko kuri pasiteri, numvaga mfite ikimwaro mu mutima wanjye. Hari benedata bamwe bagiraga n'umurava no kundusha, bakagira n'umwete no kundusha. Kenshi numvaga mfite ikimwaro mu mutima wanjye, ariko n'icyo gihe ntabwo Umwami Imana ntigeze ntererana. Mu gihe nabanaga na Yesu, ikibazo cyashoboraga kubaho icyo ari cyo cyose. Mu gihe inzu twayinyagwaga, numvise ndwaye, ubwo nahuraga n'ibibazo nk'ibyo mu buzima bwanjye, nta gihe na kimwe yigeze antererana ngo nyirengagize. Yaramfashije. Nashimiye Imana cyane mu mutima wanjye. Nanashimiye Umwami Yesu cyane. Mu gihe uwo Mwami akomeza kubana natwe, birahebuje cyane kumubona uburyo akorera ubuzima bwacu. Ese Bibiliya ivuga ngo iki? Iravuga ngo ni ngerembo. Mu gihe winjira, mu gihe usohoka, uzakizwa, kandi uzabona urwuri rwawe. Uwo mwakira imbabazi z'ibyaha. Ni ibintu bihebuje cyane. Ni ibintu bihebuje cyane kandi bihambaye. Bitari kwakira imbabazi z'ibyaha gusa, ahubwo Imana yaduhaye ubuntu bwinshi cyane n'imigisha myinshi cyane mu buzima bwacu. Kuri inshuro nagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nashimiye Imana cyane. Abantu benshi baraje bakira agakiza. Hari insengero ziba zifite abantu 5,000 cyangwa se 10,000. Twabwirije ubutumwa bwiza, banyumva bitonze cyane, bakorwa ku mutima. Ndibaza nese Mwami njye ndinde watumye umpa ubuntu bwinshi nk'ubu ngubu. Ntabwo ndi umuntu ucisha make, sinzi byinshi. Nk'uko wagiriye ubuntu bwawe uyu mugore afashwe asambana, ni nako nanjye urimo kumpa ubuntu bwawe butarondoreka. Ndashimira Imana cyane. Ni igerembo. Uwiteka Imana uko niko yavuze. Yaravuze ngo ni igerembo. Ni ibintu bihebuje cyane mu mutima wanjye. Buri jambo ryose ry'iki gice
haranditswe ngo azakizwa, azinjira kandi asohoke, azinjira kandi asohoke abone urwuri. Kubera ko ari we rembo, ntabwo dushobora kwinjira tutamunyuzeho, ntabwo twasohoka tutamunyuzeho. Mu gihe twinjira tunasohoka, tuba tugomba kumukoraho, tuba tugomba kumwumva, tuba tugomba kumushimira, kandi azampa urwuri, kandi azatugirira ubuntu. Uyu munsi nandikiye urwandiko mwene data umwe, yajyaga abwiriza ubutumwa bwiza, ariko yaje gutoroka kubera ko byari bimugoye gukomeza kubikora. Namwandikiye urwandiko, ndarumwoherereza, ndongera ndarusoma nanone. Nanditse urwandiko indi nshuro ya kabiri. Mu gitondo yampamagaye, ndi mwene data, yari arimo kurira cyane, arira arambwira ati, ndamubwira nti garuka. Arambwira ati, paseri ngaruke hehe? Ati, garuka Seoul, ngwino iwanjye mu rugo uze tubane. Aravuga ati, yego paseri. Nibaza ko azagaruka mu minsi mike. Namushimiye cyane. Yari yaratorotse. Abapaseri benshi bari baramugira ikibazo. Uko niko tumeze, turi abantu bateye impuhwe cyane, ariko Yesu yangiriye ubuntu. Nahuye n'abakuru b'ibihugu, nahuye n'abaminisitiri. Muri ibi bihe hariho ibigo by'itangazamakuru birimo guca mu ngorane nyinshi cyane, birimo gutambutsaho ibyigisho byacu. Ababikurikirana bagenda biyongera cyane. Ubu hariho ibigo byinshi by'itangazamakuru byashoboye kurokoka bityo. Uko niko numvise muri iki gitondo. Rwose Imana irimo gukora mu buryo buhebuje cyane. Nimureke twe gupfa kubaho gusa, nimureke duhuzwe na Yesu gutyo, nimureke dukore kuri Yesu, tumwumve. Nuhura n'ingorane mu buzima bwawe, hanga amaso Yesu, aragukunda. Ibintu byose ni ibye, uramutse umwizeye. Mu gihe uri kumukoraho, muhangaho amaso. Yesu yakijije umugore afashwe asambana, kubera ko umuntu wari waranyunyutse atashobora kwinjira mu irembo. Inshuti ze zapfumuye mu rusengero nuko zimumanurira ku migozi. Yesu aramubwira ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Uko niko abantu babigenza iyo bari mu makuba. Batese n'ibihe byaha mfite byatuma nkora ibintu nk'ibi ngibi. Iryo joro naryo rwose rirakabye cyane ku buryo byatuma nkora ibintu nk'ibi ngibi. Bishobora kuba abantu batekereje, ariko Yesu aravuga ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Haguruka wikorere uburiri bwawe utahe. Yesu Kristo aradukunze cyane, atumenera amaraso ye, kandi azi ibibazo byawe byose. Ibyo bibazo byose abyitaho. Nimureke duhure nawe, tumwizere. Reka dukomeze guhura na Yesu. Niba nta yindi nzira yindi ufite, nta kindi wakora. Niyo mpamvu tugomba kwiringira Yesu, tuba tugomba guhura nawe. Ndi umuntu uteye agahinda cyane gusa, ariko Imana yakoreye mu muntu umeze nkanjye. Nawe rero uramutse uhujwe nawe, ibibazo byawe uramutse ubyimuriye kuri Yesu, wizere ko azabyitaho. Uzabona imirimo ihambaye cyane mu buzima bwawe. Kera cyane najyaga nishwe n'inzara cyane, kubera ko nta tike twagiraga, byaba nk'uko tugenza amaguru urugendo rurerure cyane. Iyo nza kugira amafaranga menshi cyane muri ibyo bihe, sinari kubona imirimo y'Imana, kubera ko muri ibyo bihe twashoboye kubona uburyo Imana yaduhaga amafaranga. Imana yaduhaga inzu nta mafaranga dufite, tukabona uburyo Imana yaduhaga ibyo kurya. Byasaga nk'ibidashoboka bigitangira, ariko Imana yampindukiye byose mu buzima bwanjye. Muri buri kintu cyose cy'ubuzima bwanjye, nabaga ndi mu makuba, nabaga ndi mu nzara, nashoboraga no kwicwa n'inzara, ariko yabaga ari kumwe nanjye. Ubu ngubu maze gukura, ubu narashaje. Kuri inshuro ubwo najyaga muri Amerika, nahuye n'abayobozi ba Gikristo bafite ibisengero binini cyane. Muri Amerika hari abantu bitwa aba chaplain. Chaplain nabo n'abavugabutumwa, ariko bo ntibakora umurimo wabo w'Imana mu matorero, ahubwo usanga bakora mu bigo bya gisirikare, mu mashuri cyangwa se mu magereza. Nabo n'abavuga ubutumwa bwiza ariko hanze y'insengero. Umuyobozi mukuru rero w'iryo shyirahamwe yaje kundeba muri hoteli, nuko nanjye ampa icyo cyitiriro cy'uko nshobora kumubwiriza umuchaplain, ko aho najya hose nawe nemerewe kubikora. Yampaye rero umudari munini cyane, ndetse n'icyitiriro cy'uko ndi umwigisha wo ku rwego rwa mbere, ndetse ampa n'ikarita ambwira ko nemerewe kujya kwigisha mu bigo bitandukanye by'ubutumwa bwiza. Yaraje nuko musangiriza inkuru yo kubarirwa ibyaha ndetse no kurambikaho ibiganza. Arambaza ati, se kurambikaho ibiganza umumaro wabyo ni uwuhe? Nagize amahirwe yo kubwiriza imbere y'aba chaplains. Ubwo nabonaga uburyo Imana yadukingura inzira, narishimye cyane. Mwese nimugende muhure na Yesu, ntugakoresha amayeri ya kimuntu, ahubwo ubuzima bwawe bwegurire Yesu. Hanyuma mu minsi yawe ya nyuma, ibyo ufite mu ntoki byose ubirekure, ureke Yesu abure guteganyiriza iminsi yawe ya nyuma.
ubu mfite amagara meza kandi mbayeho neza cyane. N'imbere y'abana bawe ujye urekura ibiganza byawe. Nabwiye umuhungu wanjye witwa Yonguku nti, Mana, umuhungu wanjye Yonguku afite base babiri, njyewe ndi se ariko nawe uri se. Ariko se ise uruta abandi ninde? Ni wowe Mana. Rero neguye ku mwanya wo kuba se, ndakwinginze ube se wa Yonguku. Ndaramubwira rero ndi so, ariko so nyirizina ni Imana. Nabonye uburyo umwana wanjye yiringira Imana, ibintu by'agaciro cyane ashobora kumukorera, nabonye Imana ibimukorera. Ntuziteganyirize iminsi yawe y'ubukuru, ahubwo ujye ukorera Imana. Imana igutegura iminsi yawe y'ubukuru, nicyo kiba ari cyiza cyane. Ntukite ku magara yawe, ujye ureka Imana yiteho. Ntabwo wabikora kurusha Imana. Kwireba abana bawe, ibireba umuryango wawe, byose ubishyire ku ruhande, hanyuma uhure na Yesu. Mu gihe uzaba winjira unasohoka, uba ugomba guhura na Yesu, kandi uzabona urwuri, uzabona ubuntu bwawe aho ngaho. Niwakira iryo sezerano, umwami azahora yiteguye. Ntukigere ushidikanya ko atazagufasha. Mu bibazo byose uhura nabyo, ujye ujya imbere ya Yesu, wizere ko azagufasha. Yavuze ko azahorana natwe kugeza ku mperuka y'isi. Icyo nicyo Yohana 10 hatubwira. Mu myaka 60 yose ishize, nari umukene, nari mfite amakuba menshi, ariko ubu ndi kubaho neza cyane. Imana iza kuba itaramfashije muri ibyo bihe, sinari no kubasha kurokoka. Nta muntu ugeze aza kumfasha, ariko Imana yari kumwe nanjye. Ikirenza ku maboko y'Imana, yaba umudokiteri cyangwa se amafaranga n'ibindi byose by'ubuzima bwiza, nta n'umwe wabikora neza kurenza uko Imana yabigukorera. Ndakwinginze ntuzayitenguhe, ndakwinginze uziringire Imana. Nimureke duhuzwe n'umwami wacu Yesu. Ibibazo byawe byose byegurire amaboko ya Yesu. Mu gihe uzaba winjira unasohoka, uzakizwa kandi uzabona urwuri rwawe. Ese nahe magambo meza ariho? Imana yavuze ko izabigukorera. Nimureke tubeho gutyo, mureke twe gutinya. Niba ufite ingorane wemere uzicemo, niba ufite amakuba wemere uyacemo, ariko nigiko mwese mwazabona imirimo ya Yesu umwami wacu. Yesu niwe rembo. Mu gihe winjiye no mu gihe usohotse, niringiye kuzabona Yesu, kandi umwami Yesu nagufasha. Hari abapasiteri benshi, ariko amaboko yacu iyo tuyeguriye umwami Yesu, icyo gihe aduha imigisha iruta indi yose. Uyu munsi mureke umwami Yesu abe umwami wanyu. Uramenye ntugakoresha indi nzira yindi, ujye winjira unasohoke binyuze muri Yesu, ubone Yesu. Ibibazo byawe nubyegurira Yesu, ejo hazaza hawe, iminsi yawe y'ubusaza, urugo rwawe n'umuryango wawe, byose nta na kimwe kizaba cyiza kurenza ibyo. Dusenge. Mana Data dukunda, mu gihe tubana nawe, twakiriye ubuntu bwawe mu bintu amagana menshi cyane n'ibihumbi. Rimwe na rimwe hari igihe tutakwizera, ariko ko nakora ibintu neza kose mu bigirira kimuntu, ni hahandi umwana w'umuntu hari intege nkegera, ariko uramutse ubidukoreye nta kimubura. N'uyu munsi uri kumwe natwe, urimo kwita ku buzima bwacu bwose, nk'uko wakijije umugore afashwe asambana. Mu gihe tuzaduhagaze imbere y'urupfu, n'igihe kuzadukiza. Mu gihe turemerewe n'icyaha, n'igihe kuzadukiza. Twemere tukwiringire rero mwami. Mu gihe twinjira no mu gihe dusohoka, iryo sezerano ryawe rizasohora. Dushyire ku ruhande imigirire ya kimuntu. Turagusabye kugira ngo uzite kuri ibyo bibazo. Turagusabye twemere tukwiringire, ukorere ubuzima bwawe ni Data n'imbaraga nyinshi. Tugushimiye ko waradufashije kugeza ubu. Nizera kuzahorana natwe kugeza ku mperuka y'isi. Urakoze cyane, dusinze twize mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane mwese.